Yesu ashimwe bene data. Tugeze muri wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Umwanya tumaze kumenyera kandi utugwa neza, ijambo ry'Imana turarikunda kubera ko riratwigisha, rikatuyobora. Gukunda ijambo ry'Imana ni byiza cyane cyane, kuko twasobanukiwe ko ririmo byose. Ijambo ry'Imana ririmo byose dukeneye mu buzima kugira ngo tubeho imibereho myiza. Imibereho myiza, tubeho tunezerewe, ikindi kandi tubeho tunezeza Imana, tubeho mu mugambi w'Imana, tubeho turi gukora icyo twaremewe. Burya ni byiza kumenya icyo waremewe, ukakimenya, ukagihishurirwa kugira ngo ukibemo neza, ukigenderemo. Rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza kubwo kuba mu by'Imana. Imana nayo ibe mu byanyu. Iryo naryo ni ibanga twasobanukiwe ko iyo tubaye mu by'Imana neza, nayo iba mu byacu. Kandi dukeneye ko Imana iba mu byacu, dukeneye ko ibamo ikabitunganya mu mibereho yacu ya buri munsi, mu byifuzo byacu, muri gahunda zacu. Imana ikabibamo ikagenda neza. Rero Imana ibahe umugisha. Rero mbere yo kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yampaye kuri uyu munsi, reka tubanze dusenge. Imana turagushimye, uri Imana igira neza. Turagushimira imbabazi zawe nyinshi tugirira uko bukeye uko bwije. Turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze twebwe twese, warakoze. Wabaye mu ruhande rwacu, urwanya ibyaturwanyaga, uturwanira intambara nziza, warakoze. Natwe tuguhaye icyubahiro, wakoze rero kutuzana mu nzu yawe Mana. Ni umunsi mwiza, ni umunsi w'umugisha. Twahageze kandi twabonye umugisha, twabonye ihumure. Twahageze Mana, twabonye presence yawe, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe, duciye bugufi nanone mu mitima kugira ngo twakire ijambo ryawe, twumve icyo utubwira, kandi kirutaho Mwami nitwumva twumvire. Ubwo rero udushoboze gushyira mu bikorwa by'ijambo ryawe rivuga, kandi Mwami n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo. Reka twese dukomeze kwagura ubwami bwawe Mana, kandi udushoboze gukora ubushake bwawe. Urakoze rero. Nanjye ugiye kurivuga nciye bugufi, ntaba ari njye Mwami, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino rero uduhe guturiza imbere yawe, twumve icyo uvugana natwe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amena, amena. Gahunda ni ya yindi yo gusoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye. Kubera ko ijambo ry'Imana rirasobanutse, ijambo ry'Imana ririvugira, ijambo ry'Imana ni byo kurya bidutungira ubugingo. Iyo turisoma nk'uku tukaryumva, tugashaka gukurikiza ibyaryo mu by'ukuri, tuba turi kugenda dukura mu bugingo, dukura tubona intungabugingo nyinshi. Nk'uko ibyo kurya bisanzwe bigira intungamubiri zitunga abantu bakabaho neza, bagashira bakamera neza, n'ijambo ry'Imana rero naryo rifite intungabugingo nyinshi zituma ubugingo bwacu bumera neza, tukabaho ubugingo bwacu Imana ibunezerewe. Rero reka dutege amatwi ijambo ry'Imana kuko tugiye kurisoma uyu munsi. Turasa mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero, igice ni icya mbere. Turahera ku murongo wa gatanu, tugende dusoze icyo gice, tugeze ku murongo wa 21. Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero, igice cya mbere, duhereye ku murongo wa gatanu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Gahunda ni ugutega amatwi icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ibyerekeye ingeso za Gikristo. Ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya,
kumenya mukongereho kwirinda kwirinda mukongereho kwihangana kwihangana mukongereho kubaha imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo kandi rero utagira ibyo abari impumyi ireba ibiri hafi gusa akibagirwa yuko yejejweho ibyaha bye byakira nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ariwe mwami n'umukiza wacu nicyo gituma nanjye iminsi yose ntazagira ubwo nirengagiza kubibutsa ibyo nubwo musanzwe mubizi mugakomera ukuri kuri muri mwe ubu kandi rero ndibwira ko binkwiriye ko mbatera umwete mbibutsa nkiri muri iyi ngando kuko nzi yuko igihe cyo kunyagwa ingando yanjye kigiye gusohora vuba nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yabimenyesheje ariko nzajya ngira umwete kugira ngo nimara gupfa muzabashe guhora mwibuka ibyo iminsi yose burya ntitwakurikije imigani yahimbwe n'ubwenge ubwo twabamenyeshaga imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo no kuzaza kwe ahubwo twiboneye n'amaso yacu icyubahiro cye gikomeye kuko yahawe n'Imana Data wa twese ishimwe n'icyubahiro ubwo ijwi ryavugiraga mu bwiza bukomeye cyane rimubwira riti nguyu umwana wanjye nkunda hamwishimira iryo jwi twaryumvise rivugira mu ijuru ubwo twari kumwe nawe kuri wa musozi wera nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurikira abicaye mu mwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu rututuru izabandurira mu mitima yanyu ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'Umwuka Wera iri ni ijambo ry'Imana Imana ishatse ko twumva kuri uyu munsi ni ijambo ryiza mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yanditse Petero yanditse Petero ayobowe n'Umwuka w'Imana nawe yari afite ibyo yahishuriwe n'Umwami Imana agomba kumenyesha ubwoko bw'Imana agomba kuvuga kugira ngo abantu bamenye ukuri kugira ngo abantu basobanukirwe bamenye ukuri bamenye uko bitwara mu nzira nshya y'agakiza bari baboneye muri Kristo Yesu ni ukuvuga ngo ibya kera byari bishize iby'imihango n'imigenzo n'imiziririzo y'idini n'ibitambo hari rero haje ubuzima
buzima bushya muri Kristo Yesu niyo mpamvu byasabaga ko abantu bahugurwa bakigishwa kugira ngo babashe kumenya uko bitwara muri Kristo Yesu niyo mpamvu rero habonetse abantu b'intwari abantu b'imitima iboneye Imana yihitiyemo ikabatoranya ikabahugura ikabashyiramo umwuka wayo kugira ngo babashe gusobanura ibintu abantu basobanukirwa ibyo barimo abantu basobanukirwe ibyo bahagazemo aha rero Petero yari yanditse ibyerekeye igisu za Gikristo uko imibereho ya Gikristo igomba kumera uko abantu bagomba kubyitwaramo kugira ngo babashe kuba ubuzima bunejeje Imana babashe kugira imibereho myiza kandi kirushijeho babashe kuzagira iherezo ryiza nakunze rero hatangira cyane ngibi ibyo abari byo bituma mugira umwete wose bari bamaze kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bamaze kumwakira bamaze gukizwa bamaze guhinduka ibyaremwe bishya bamaze kuvuka ubwa kabiri arababwira rero ati mwamaze kwizera ariko noneho de ko bigiye kugenda aravuga ati kwizera mukongereho ingeso nziza ingeso nziza muzongereho kumenya mukongereho kwirinda mukongereho kwihangana mukongereho kubaha imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo n'amagambo meza abakristo bagombaga kugenderamo ari nabyo dusabwa bene data natwe kuri uyu munsi nitwe turi kubwirwa kubera ko uko abambere bagendeye mu ijambo ry'imana ababihagazemo neza bakabaha amahoro bakagira iherezo ryiza niko natwe uyu munsi bidusaba kugira ngo natwe tugere ikirenge mu cyabo Imana ishimwe cyane kwizera tukongereho kugira ingeso nziza twe tubwirwa ingeso nziza tuzongereho kumenya dushake kumenya ibyo Imana ishaka dushake kumenya ijambo ry'Imana dushake kurisobanukirwa tugire ubumenyi kumenya mukongereho kwirinda ni ngombwa bene data kwirinda umwe yaravuga ati gusenga gusa ntabwo byaba bimaze utirinda ushobora kuva mu masengesho utirinda ugasanga satani yaguteze ukabura acumuye mu cyaha turakubona umukozi w'imana rwose w'ikirangirire abantu bose bagutinya uvuga imisozi igakangarana ariko wowe utirinda ibyo ukora bigahinduka ifabusa ukaza kugaragara rwose pe ahubwo noneho wabaye akabarori kubera kutirinda kwirinda ni ikintu gikomeye abantu babuze kwirinda ugasanga barabivangavanga ahantu hose barabivangavanga mu mivugire barabivangavanga mu mitekerereze barabivangavanga mu byo bakora barabivangavanga kuri social media kubera ko babuze kwirinda ntabyo bagira ikibazo gikomeye kwirinda tukongereho kwihangana ijambo nkunda cyane kwihangana ni ijambo nkunda cyane kuko riradukwiye mu gihe nk'iki bene data Kristo bagomba kurangwa no kwihanganirana kubera ko turi mu minsi ikomeye turi mu minsi igoranye turi mu minsi iruhije urukundo rwa benshi rwarakonje ibintu byabaye ibindi byahinduye isura ariko hahirwa uwihangana akageza imperuka uwo niwe uzakizwa rero twihangane bene data twihanganira ibyo ducamo twihanganira ibyo tubona twihanganira ibyo twumva twihanganira ubuzima tubayemo twihanganire gusuzugurwa twihanganire gutukwa twihanganire kwangwa ibigeragezo impande n'impande bene data turasabwa kwihangana Imana itugirire neza kwihangana tukongereho kubaha Imana ibintu byose ibyo tubikorera kubaha Imana kubaha Imana tukongereho gukunda bene data tukongereho urukundo baruzanye inshuro ebyiri gukunda bene data tubyongereho urukundo urumva ko urukundo ni ingenzi
kandi ijambo ry'Imana avuga ngo byose bizashira hasigara urukundo. Urukundo rero ni ngombwa, urukundo ni ngombwa cyane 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 ngo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutabanya bute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Yego, ibyo bintu nitubibamo tukabiharanira tukabishaka kimwe tunyihongeraho ikindi ko babivuze ikindi twongeraho ikindi ikindi twongeraho ikindi bizatuma tugira umwete wo kumenya Yesu by'ukuri, bizatuma tugira umwete wo gusobanukirwa ikitumye turi kuri iyi si, bizatuma tugira umwete wo kumenya uko twitwara, bizatuma tugira umwete wo kumenya ibyo Imana ishaka, bizatuma tuba abanyamahirwe, bizatuma tuba abanyamugisha, bizatuma tubaho ubuzima bwuzuye amahoro, bwuzuye umunezero. Bene Data, tugomba kunezererwa agakiza twahawe, tugomba kunezererwa mu mwami wacu Yesu Kristo, kuko ni nacyo twifuriza. Rero umunezero wacu natwe tugomba kuwugiramo uruhare. Niba dushaka umunezero, niba dushaka amahoro, niba dushaka kubaho neza, tubifitemo uruhare. Biriya bintu tugende tubyongeranya. Ni ijambo ry'Imana rishaka kutubwira. Kuko burya nta kintu kiza nko kubaho unezerewe, nta kintu kiza nko kubaho ukeye, kubaho wishimye, nta mutima ugucira urubanza, wanakosa rwose ukihana ugasaba imbabazi, wagira ikibazo ukagikemura, ukagikemurana n'Imana, wagira n'ikibazo na mwene se mukagikemura. Ibyo bitanga amahoro, bitanga amahoro kandi bitanga umugisha. Rero bene Data, ijambo ry'Imana rirasobanutse nk'uko nabibabwiye, ni ukuvuga ngo tugomba kuribamo kandi tukarikunda. Petero ahangaha yandika ubutumwa, yaravuze ati niyo mpamvu nanjye ngomba kutarambirwa kubibabwira. Nakurikiye muri iri jambo nsanga yarabyanditse ageze no mu zabukuru, yageze mu zabukuru wabona igihe cyegereje, Imana yaramuhishuriye ko ngo agiye gutaha, kuko nta kintu Imana ikora ngatabanje kumenyesha intore zayo. Hari aho yavuze ati mu gihe nkihumeka ngomba kujya mbibutsa ibi kugira ngo nimara no gupfa mujye mubizirikana. Yabivuzemo aha naho ni irindi banga yatumeneye ko nta kintu Imana ikora itamenyesheje intore zayo. Urumva yari afite ibanga ko mu gihe kiri imbere agiye gutaha, ariko akajya abwira bene se ati ibi mbibabwiye kugira ngo muzajye muhora mubizirikana, naba naranatashye mujye muhora mubizirikana kandi mubone ko ari iby'agaciro mu buzima bwanyu. Rero ni ibintu byo kwishimira, ni ibintu byo kunezerwa kuba natwe iri jambo twararihawe, kuba natwe izi mpuguro ziri kutugeraho. Ni byiza kubera ko ijambo ry'Imana ntabwo risaza. Ijambo ry'Imana rihora ririsha, ijambo ry'Imana rihora riduhindura, ijambo ry'Imana rihora ritwubaka, iri jambo ririmo byose dukeneye, iri jambo ririmo ihumure, iri jambo ririmo ibisubizo dukeneye, iri jambo ririmo gutabarwa, iri jambo ndarikunda cyane, ijambo ry'Imana ndarikunda cyane kuko harimo byose dukeneye nk'abana b'Imana. Bene Data, Imana ibaha umugisha wo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Mwabyumvise ibyo tugomba guharanira, mwabyumvise ibyo tugomba kujya twongeraho, kwizera kongereho ingeso nziza, ingeso nziza uzongereho. Twagiye tubyumva. Kwirinda, kwihangana, kubaha Imana, urukundo, gukunda bene Data, ibyo byose aba byo duharanira, ibyo dushaka kandi bizatugirira umumaro. Bizatugirira umumaro tukiri muri ubu buzima bwa hano mu isi, kandi noneho no mu ijuru tuzahabwa ingororano. Imana ibahe umugisha. Ubwo rero duciye bugufi kubwa ijambo ry'Imana, turihaye icyicaro. Ijambo ry'Imana turihaye icyicaro mu mitima yacu. Ijambo ry'Imana turarikunze. Ubwo rero tugerageze bene Data, tugerageze kongeranya bino bintu bigwire muri twe. Ibi bintu tubwiwe bigwire muri twe rwose, bitwuzure ubundi tubeho neza tunezerewe mu mirimo dukora, tubeho neza mu ngo zacu, tubeho neza mu miryango yacu, tubeho neza mu bana bacu, tubeho neza mu bihugu byacu,
tubeho neza dutume ibihugu byacu bigira amahoro kubera ko igihugu gifite abantu beza bubaha Imana nacyo kiba gihiriwe rero Imana ibaha umugisha n'abazadukurikira nyuma namwe mutubasabiye umugisha kugira ngo twese tujye duhuriza hamwe kubaha Imana no kwikunda kurushaho no gukunda ijambo ryayo reka dusenge Mana turagushimye ku ijambo ryawe ryiza iri jambo ritweretse cyo gukora nk'abana b'Imana nk'abavutse ubwa kabiri nk'abakire Yesu umwami ukiza ubugingo bwacu iri jambo ritweretse ibyo gukora nyuma yo kwizera hari ibyo tugomba kujya twongeraho tukabyongeraho tukabyongeraho kugira ngo izina ry'Imana rije guhabwa icyubahiro ndagushimye rero umwami kubwira ijambo reka rifashe imitima yacu n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo reka twese dukomeze kwiyongera mu imbaraga twese umwuka wera akomeze kutuyobora kandi tumwumvire dukore ubushake bw'Imana kubera ko Imana ni umubyeyi nayo iduhaza ibyiza ikaduhaza amahoro urakoze rero tuguhaye icyubahiro Mana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 yeah.